njamiye ku cyemezo cye mu magambo ya Delmot ni umusifuzi wa Premier League rimwe na rimwe bizakugora ko yitandukanya n'icyemezo cy'abasifuzi ariko avuga ko Kavanagi yapuritse itegeko avuga ko we Declan Rice yakoze ku mupira kandi abuza mugenzi we kuwita ukina ngo match ikomeze avuga ko ari uburyo bwo gutakaza igihe avuga ko ni jaune itegeko umusifuzi yaryapuritse uko biri ariko abandi benshi aribo naba bamwe ba Mark Hasley bagarukaho yaba ba John Terry yaba ba Mika Richards yaba ba Gary Neville bano bantu bakinye umupira benshi bavuga ko ntago bemeranya n'icyemezo cya Chris Cavan baravuga ati cyambere yarihuse kandi bigaragara ko umukinyi witwa Joe Vertiman yashakaga nubundi yarabizi ko Declan Rice afite jaune ya mbere nibyo yashakaga avuga ko bakavuga ko we yagombaga kureba icyo umukinyi yaragambiriye kuruta kureba icyo uwo mukinyi wakoze ikosa we yabikoreye hano rero harimo kwibaza icyo umusifuzi yabonye n'icyabaye Chris Azza jano ndi kurebera umupira abantu benshi basabiraga umukinyi wa Brighton ikarita mutuku kubera uko yarakoze antije yarakoze ikosa riri anti-sportif ryo gutera umugeri ariko Chris Kavanagh wahagera asanga ikindi gikorwa cyabaye gisa n'igisobanura ko uriya mugeri iyo Declan Rice atabanza gukina kuri uriya mupira ntiwari bumugereho kuko uriya mugeri rugambiriye gutera umupira kuko umugeri wari ugambiriye gutera umupira muri bwa buryo bwo kudatakaza umwanya ari kitegeko rihana yego Chris Kavanagh azakorajije ma itandukanye n'iyabandi bantu babonye yego abandi bati habayemo no gushyamirana yagombaga guhana buri ruhande Jortman akamuha ikarita y'umuhondo na Declan Rice akamuha ikarita y'umuhondo na uhakana ko Rice atari kubona umuhondo ariko uko Jortman ari nacyo umutoza nawe yagarutseho umutoza arasana nawe avuga ati iyi itegeko riza kuba ryarubahirijwe uko yaryubahirije iwacu iriya match twagombaga gukina turi 10 ku 10 icyo yavugaga yarivugiraga ku musore twa Joao yego kuko n'umuntu ikibazo cyabahereraga Joao cyajya kina umupira bwa mbere ntabwo yabonye karuto ni kregeri kabiri Joao yabikinye kabiri nta karuto yabonye ni impamvu nyine Joao we niyo aza kuza kubona karuto uvuga ngo iyo cyagihe Joao yateraga umupira nk'ugiye kutera riteta hari kuri action ya hariya nibwo ari kumuha jaune yange none ahandi hano yenda kuko Joao yongiye kubona karuto mu minota ya nyuma yego bivuze ngo yenda niba ari we yavugaga ari kuza kuba tuzuye imbere ariko ijyanye na Declan buriya if the Declan yitegereje neza ni gubona ko Kavanagh nta kosa yakoze kuko iriya baro Vertiman yashatse kuyikina ngo gashyira imbere yego umupira ukora ku kaguru kibumoso ku gatsitsi ka Declan ko Declan we yarebaga imbere ntabwo yabonye ba yaramaze gusa nashyamiranye nawe abivuyemo urumva icyo asa n'ubivuyemo icyari kibaye n'ubundi Kavanagh yari Declan namaze kuri ikosa Vertiman ari naryo yarasifuye ryari ikosa rya kabiri ryavyarya urumva ngo Declan yakinye muri position yarafite gukina baro Kavanagh nuza Vertiman araza aramwataka amwambura baro amwambuye baro Declan amukorera ikosa ryari ikosa ryagomba kugwa n'umwe mu Kavanagh we yisabwira ati mukine bari imbere noneho urumva ni ikosa rya kabiri Declan arafite inyuma ya jaune ariko ntiyabyitaho kurya yagwemo ko ma jaune ya kabiri aramwihorera none uriya mupeti ashyira bari imbere ashaka gutangira kugira ngo ayikine baro ikubita gatsitsino k'ibumoso muze kureba video neza bari kubita gatsitsino k'ibumoso ka Declan bari mu kubita gatsitsino ntiyayibonye ntabwo yayibonye ahubwo ahantu ikosa ryagarukira gatari hana Declan akina baro ishyira hanze yari yayibonye kuko yakinishaga guruka iburyo noneho ayikiraga guruka iburyo yishyira hanze aricyo bise ngo ni wasting time nuko gutamporiza iyo Declan ira baro adakora iri action ya kabiri ko kaguruke k'iburyo akikomereza nk'umuntu wari uvuye muri action ya mbere nta jaune yari kubona none uriya mupeti impamvu bigaruka nawe Vertiman atari kosa kuko we yagiye gukina baro asanga bamaze kuyikora nka deflection akora kuri Declan nukuvuga ngo rero hariya niho Declan agaruka niko sareka mugonga nyine
kariya iriya kso ya kabiri mwa iriya barubundi dikrane kuri yamukozeho iyata iyo komeza kwikina bwa kabiri reka da nakagurwa iki yikubi kuko bare nkuzo gatiziruka imoso iragaruka dikrane aranahindukira nabibona ko arayibona ahita yishira hanze exterieur iki ni exterieur ni exterieur deep ayishira hanze numwa ngo icyeshize rero yasiziri exterieur deep yo gushyira baro hanze ariyo dozi yo mu karto kavanaga we ntabwo arashe rwanda rya kosa rya mbere yaramaze kumukora kora veritman yari yanamubabariye yaraje guhana ikosa ridikana koze ko niri ya barudikana kubeza nta ikintu bwa kabera kikomereza nta kosa rya ririmo ahubwo urya mu peti we ryashoboraga kuba ari kubona karto oya yaza kuba hari nk'ibyago byabaye kuri Joel Veltman yego iri ya baro ntikore kuri Declan Rice yego nta cyari cyabaye yari karti tukura kuri Joel Veltman mu buryo bugaragara yagombaga guhita abona karto muto yari kuba karto ariko ikintu kigaruka rero we Veltman yabuze baro ko Declan yayikinye ariko nanone aho rero ikosa rikagaruka Veltman rigaragaruka rikagonga Declan hehe wowe ukoza amakosa abiri mu gihe gito ikindi cyakabiri ubujije baro kuguma mu kibuga kuko ikintu yishyira hanze niho hari kuri kavana noneho urumva kuri yaksiyo imeze nk'iriya nyine atatana yivuze muri press conference aravuga ati nkabiriya nabo byagombaga mu gice cy'ambere yego byaye mu gice cy'ambere numwe ngo handi kavanaga rero Chris kavanaga kuba tarahaye Joe Pedro kuri yakosa ariko rutangira ngo 33 yakoze ikosa ku munota wa 8 byo gusohora baro ku ikosa rya buka yo kuri gatatu arayisohora Joe Pedro ayiserega ibikoze kabiri ku minota nka 30 iryo ni yari gutanga iryo munota iryo Arteta yabarabonaniye cyane ni ririya ryataga yashatse no kumushota baro erega ni narya ritata avuga Arteta iriya zone iyo ayibona mu gice cy'ambere Joe Pedro byanze bikunze abantu basore barasanari bakimara kubona ko babonye karata no bari kumprovoke irindi oya erega fawe sinzi nimba muri gukurikira action ibyo Arteta yavuze Arteta yavuze ati byari gushoboka ko mu gice cy'ambere Brighton yagombaga kuba ari 10 kubera iki yabiko erega Pedro abikoze kabiri Pedro abikoze ku ikosa rya Buka Saka ku munota 8 arongera bikora ku munota 33 ashot iri abaro nokuvuga ngo yabikoze deux fois umusifuzi ntiyana iyo antije yo gutinza umukino ari nabyo uyu musifuzi Marcus yavuze ati umusifuzi wo kuri uno rwego uri kuri level nka Kavana ntago yarakwikumana jinga game muri buno buryo kuko we ni kuvuga ngo yahanye kubahamagara akabaganiriza kuko yarakwe kubera ko nubundi atari yabikoze kuri equipe imwe kuko nerega ajya kubihana Joao Pedro ajya guhana Joao Pedro ku minota 96 yari inshuro ya gatatu yabonye ko nyine Pedro akoze amakosa menshi aravuga ati reka numukubite jone ibaze nko kuba Joe Veltman yararangije match aribyo Mika Richards yavugaga bamukuyemo nyine bikubuga yararinza soka nana karita bonye kari umusore yamaze kujya muri navuga amaze kujya mu masomo sifuzi cyane niko nabyita ahita mukuramo ibyo ngibyo bihomwe management ari nabya Arteta yavugaga ati imisifure kuri rya mukino yahinduye yagize uburyo bwo guhindura ikemeze icyerekezo cy'umukino so icyo wavuga kuri Chris Kavana yabaye inkuru kuko no mukanya bari ari deba wabonye aba ba John Terry bagezeho baranavuga ati icyo napfuye nawe nijeje amazi mu gice cya kabiri cy'umukino kuko harimo amakosa abasore ba Brighton bakoraga bakabaha chance ya kabiri atahaga Arsenal mu gice cya mbere uko ikosa rya karuto ikosa ryo kubona to akangaye rya karuto kuko dikana no mu karuto ya mbere iriya karuto irakosa rya Havertz mibamo ariko nka parti yari kuma Havertz minte yari kuma Havertz takire ya minte uzimamvu minte bamubabariye nukora ko no rira kosa dikana namaze nako parti yari kureye minte nubundi oya kuri Odegaard ira atakire yo yero wani ikintu yakoze ni nyita kamakosa ni bwa buryo we yahaga Brighton chance ya kabiri kuko hari ahantu kuri Chris Kavanaga kwikosa rya Yaminte ya Declan oya kuri capitaine wa Arsenal kuri Martin Odegaard muri surface de réparation riri akosa rya sanctionable washobora kuba warihana gusa mu magambo make navuga ko umusifuzi Chris Kavanaga ntabwo yagize amanota meza kuri iyi match ariko nanone abantu amanota batagize meza Saya Rouge nayo uko yaje gukomeza kumana jingo umukino ariko kuri ruje yapolitike ariko kandi hano yakomeje kugenda akora amakosa ni hariye no buryo management y'umukino yikomeje kugenda kandi abizi neza yuko aracyafavorize equipe deja yamaze guhana ngenzi yayo niho hano bigaruka bikamubera iki kikamero kibazo numwe ngo akimara guhana Arsenal yagombaga nayo kujya yita ku makosa nimo gukorerwa
Yego. Ibi rero byatumye abafana b'iki personnel rero basaba ifeyi bavuga bati mutubabarira bari ubwa mbere n'ubwa nyuma kuko ngo avuka Manchester. Ye Chris Kavanagh avuka Manchester. Kandi inkomoko ye ni iyi Manchester kandi Manchester mu makipe birahari bivuga ko ari kuri Blue Sky. Kuri Blue Sky ni kuvuga. Era Blue Sky se buritangiye kuzagituma abantu ntibishobora. Wagize ngo ni ibintu byoroshye. Ntibishoborera. Oya byasaba gutuma. Oya oya urumva ariki hari ikintu kiba abantu bakurira ku kindi gihe hari kandi gifite gifite ishingiro. Kivuga ko ari umufana wa Man City. Njewe Chris Kavanagh avuka Manchester kandi kuri ku makipe abiri y'i Manchester aryama kuri Man City niko bivuga. Njewe ntabwo njewe navuga ngo wenda Chris Kavanagh abikoze kubera wenda gufana ikipe nirwo rwego rw'umwe wasifuza impuzamahanga abongereza ahubwo iyi weekend be iyi weekend yagerageza amahirwe yo kureba match nyinshi ahubwo ari ikintu abasifuza bongereza bari hafi iyi action nande Taylor hari kimushinja jo oya para ntago Taylor ntiyasifuye ariko ntago ari umusifuzi muzo musanzwe ariko ngiye narebye match zo mu France narebye match zo mu Butaliyani sibyo ahubwo muri Espagne narebye match zo muri ngira match zo muri nagiye nagize amahirwe yo kureba ama championnat match imwe ku ma championnat atandukanye bitewe n'umwanya ariko icyo nabashije kubona abasifuza bongeza bari hasi nge ntabwo ari kuvuga ngo ni hasi nge mbona hari ikintu twavugaga Benjamin cyuko cyuko Premier League ibishaka wenda ikintu gituma attention oya ntabwo ari attention washaka kuri match ya Arsenal na Brighton icya why kubera iki ufite match ya Man United na Liverpool kubera iki oya iyo se ni match kari myitozo nane no so umva impamvu Iba era attention. Nako reka Kavanagh yagora ko yihari hawa weekend. Harakoze ibintu nk'ibi. Chris Kavanagh ibintu yakoraga. Ibintu rabisanga nk'we bushize kwa gacheri. Oya ariko atashiye muza kwibukana none. Hari undi musifuzi nawe wari ugiye kumera gutya. Atwe ari bamusubije hasi. Siba mujya mubibona ko Atwe ari nyuma y'ikosa yakoze kuri Manchester Derby. Manchester City na Man United. Yego. Uri kubyumva? Atwe bayise bamushyira hasi. Chris Kavanagh gasezeze cyane ngo twamubone. Chris Kavanagh n'akuse nago ari mu mafuti nkaya ngarago ari yarimo n'amakosa. Ahantu yakoze byoreye. Oya, nagari mu wasitse. Umwakushize wari umwaka mubi kuri Anthony Taylor mu buryo bugaragara. Atwe harya koze rihe bara iteyira je wanze gutanga se nuze ku bakeri igikombe cy'uburayi se nibyo navugaga muri finale y'Europa League nibyo navugaga Chris Kavanagh oya Chris Kavanagh umwakushise ntago yagaragaye muri Premier League nyinshi nibazara nabayo nge nta nimwe nibuka ariko kuri Anthony Taylor nge nago nta nimwe nibuka ariko kuri Anthony Taylor umwakushise byari induru zikomeye cyane impamvu Taylor we umura uvuga ngo umwakushise n'uyu nguye utanye nkuko byanyibukira match ya Chelsea na nayibuka atangiranye Premier League Taylor wayizido fwa harabantu nkuko Benjamin bivuga Anthony Taylor amakosa bakora baraya proteja Premier League kwera ko arabasifuzi basa nk'indorerwamo ya Premier League ndu yaregare mu kavana garegabamo Anthony Taylor na Marco Oliver cyane Oliver nta Premier kagira urumva arazigira Oliver arazigira amahirwe agira Oliver agira n'ubwenge amahirwe agira Oliver agira n'ubwenge oya Oliver n'umusifuzi Oliver n'umusifuzi uri class je umwaka nibuka mubi wa Oliver icyemezo nibuka yafashe kibi kibi kikamugarika ni nari ya Champions League oya apana final ya Champions League match ya Juventus na Real Madrid niyo nitaga final nyago ari finali yari kimwe cya kane match ya Juventus mu Butaliyani cyari ikarita mu kuri bufa nyuma nibuka ko niyo match yari ya Real Madrid numvaga ari nka final ariko muzi ko niwo mwaka mwibuka umwaka ushize ubundi uri vona umwaka ushize se nyanze gutanga penalty kuri Liverpool sinagari we sifi egora Oya nagariwe ni nuzo ni wawundi winda Macha Man City Macha Man City na Liverpool ni wawundi winda Macha Man City na Liverpool nagariwe Liverpool Macha Man City na Liverpool eh ku kibuga Anfield yabaye imiki si kuri open boot ya Jeremy Doku muri Surface kuri Macarista si wese wabikoze ya match yakise kuno bona yibukara yego action ya mu muri Surface Makarisa ashira umupira kugituza dokaga ko akopeninga butu akaga gutanga penalty yo ku munota wa nyuma agasanze ari kimwe kimwe iyo Samir ari kuvuga yagombaga gukura Man City ku gikombe yari yasifuye na wa musifuzi umeze nka wa mushuti wanjye Simon Hooper imwe imwe ya VAR itari ndirakora mwavuze ngo VAR ntikora Klopp yatashye avuga ati nibwo bwa mbere uziko nyuma y'iyo match hari hajye gukurikira match ya Chelsea na Tottenham bayiha Oliver agiye kuri VAR inshuro 9
reka nkubwire imwe ya bine ya match ya bine ya Tottenham na Chelsea eh ni wo rivoye kandi yatangaga buryo avuye kuri VAR kwa cyo giye bari bavuze ko match ya Liverpool hirengagijwe bavuga ko na VAR itakora eh gukonsulta VAR bavuga ko itakoraga icyo twibaza gihari ni kimwe gusa n'uyo aba yabasifuzi ntanga ari kuvuga urumwe mu gihe cy'ubwongereza mu byibuke inde nabwo nabwo Howard Webb nabwo abafana mu kibuga nabwo yavugaga aho nabwo uvugaho rumwe abafana benshi ntiba abafana batangiye gusaba Howard Webb ko atazongera no kuza gusobanura ngo ko Premier League yo ikintu nk'iki giki kibaye bahita baza gusobanura itegeko akitegeko bakarisobanura mu cyongereza kitumvikana nabo ntago baracyumva neza Koyo baza ari gusobanura bumva bitumvikana. Biragoye. Hari ukuntu basobanura itegeko kumba n'abarisobanuye ntibari kuryumva kubera ukuntu ryanditse. Urumva kuri Sky aba bafana benshi yaba abacesi nibo batangije urwo rugamba ubwo Anthony Taylor yangaga gutanga penalty kuri Marc Cucurella bakina na Tottenham icyo gihe Cristiano Romeo yamukuruye imisatsi muri surface. Anthony Edward Webb baraza asobanura ibintu bitumvikana by'icyongereza. Ngurumva nguyo ngo habaye ngo umupira ngo uri muri metero zingahe ngo hejuru ngo bareba ngo niba ngo umukinyi ngo yagombaga gufata umupira avuga ibintu bidasobanutse nyine kuvuwa munsi abafana ba Chelsea baravuga bati uwitwa Anthony Taylor ntazagaruke kudusifurira none FA isigaye mubahata kuri matches zikomeye yari ariko tushere yarabivuze ati gende abakinyi mu Rwanda rero twamubonaga nahitaga mbwira abakinyi ngo turashize Tushere yarabivuze. Nejo bundi bwa kinyi bakeretse bamubonye baravuga batano byarangiye. Ayitera no nagaruma. Muri nuze muri Yeterera muciye amazi. Ariko icyo cyabaye mu mpera z'icyumweru ariko mu yindi mikino yabaye ntago byari bibi cyane. Umukino wa West Ham n'ikipe